Turaza kwiga ku murongo wa 17 mu migani 31. Reka mpere ku murongo wa 10 mpasoma. Handitswe ngo umugore w'imico myiza ninde wamubona? Iki ni ikibazo. Arusha cyane rwose Marjane igiciro. Mutima umugabo we uhora umwiringira kandi ntazabura kunguka. Ahora amugira neza, ntabwo amugira nabi igihe cyose kiriho. Ashaka ubwoya bw'intama n'imigwegwe, anezezwa no gukoresha amaboko ye. Ameze nk'inkuge z'abagenza, azana ibyo kurya bye abikura kure. Abyuka kare butaracya, agahora mu rugo, agategeka abajabe imirimo ibakwiriye. Yitegereza umurima akawugura, awutezamo urutoki kubw'inyungu iwe mu maboko ye. Akenyerana imbaraga, agakomeza amaboko ye. Turaza kwiga hano kuri 17, havuga ngo akenyerana imbaraga, agakomeza amaboko ye. Reka nongere nsenge. Mwami ndagushimye, gushimiye ko uduhaye ubuntu bwo kwiga ibyanditswe byera. Ibi ni ijambo ryawe rivuga icyo wavuze, ukibwira intore zawe zakumenye, kuko arizo zifite amatwi yo kumvuga ukuri. Mwami rero, nk'uko twakomeje tukwinginga, ubundi ndakwinginze kugira ngo ibivugwa byose hano bivugwe nk'uko ubishima kandi nk'uko ubishaka. Ndakwinginze kugira ngo ngirire ubuntu, umpe ubwenge utanga. Ubwenge utanga ubasha kuvuga ukuri nk'uko kuri. Mwami kugira ngo nikizanye n'abanyumva. Aba nabo ubaha amatwi yumva, kandi ibi ntibize ari byo kugira ngo babyakire nk'uko basanzwe bavuga ngo twabyize, ahubwo bibihindura imibereho yabo. Abagore bari mu ngo, ari abitegura kujya mu ngo, Mwami bose ubahe amatwi yumva, yumva ukuri. Mu izina rya Yesu. Amen. Amen. Tugiye kwiga kuri uyu murongo wa 17, uvuga ngo akenyerana imbaraga, agakomeza amaboko ye. Birumvikana ni umugore w'imico myiza nyine. Hejuru ku 10 bavuze uwo ari we, uyu bavuze ngo ukenyerana imbaraga, agakomeza amaboko ye, n'uyu mugore w'imico myiza. Iki kintu ukomeje kugisoma, nenda reka mbasomere mu zindi versio mene z'Ikinyarwanda, kuko na chatingaga hose mbona n'iki bivuze pe, kereka wenda kurushaho kubisobanukirwa, ariko ucekinze mu Cyongereza ukareba n'ahandi bivuze iki ngiki no mu Kinyarwanda bari kuvuga. Hari mu Kinyarwanda kimwe baravuga ngo umurimo we awukorana ubwira, ntiyigera arera amaboko nk'umunebwe. Iyindi berizika avuga ngo arakenyera agakomeza, hasigaye agakora atikoresheje. Iyi dusomye iravuga ngo akenyerana imbaraga, agakomeza amaboko ye. Ni Ikinyarwanda cyumvikana, mu Cyongereza naho niko bavuga ngo she gives herself with strength and makes her arms strong. Rero ni bimwe izi nubwo wacekinga muri Greek ni amagambo amwe rwose. Rero niyo turi buganireho. Iri jambo ryo kuvuga ngo akenyera n'imbaraga, agakomeza amaboko ye. Umurimo wakorana ubwira, ubwira ni Ikinyarwanda cyiza cyane nakunze. Ubwira ni umwete mu kindi Kinyarwanda, cyangwa se ishyaka rirenze. Ngo ntiyigira arera amaboko, kurera amaboko ni ukuba amaboko yawe nta kintu ari gukora. Ibyo ni iby'abanebwe. Aravuga ngo arakenyera agakomeza, ahasigaye agakora atikoresheje.
aya magambo tubaza kugenda tuyareba ariko iki cyanditswe nagisomye nyendatangara numva biranejeje kuba wenda tugiye kukigaho ariko ndanatangara kubera ko turi mu gihe nyine Satani yataka ijambo ry'Imana ryose mu mizi ndagira ngo muze gukurikira wenda tugende tureba kubera ko ni ikintu cyiza cyane cyo kwitaho iki gihe turimo ndimo usoma ngenda ndeba murabizi ko ibintu bya feminism byatangiye kugira imbaraga nyinshi ahagana muri za 60 ubwo nyine muri abo b'abazungu nibo batangiye kubereza imbaraga cyane ariko birazamuka cyane iba mu foma nini ariko iyo tuvuze feminism mujye mwumva mu kinyarwanda kiza ni ubushegabo ariko ntibisigana n'ikindi cyitwa kugira abagabo nabo bacya abakobwa ni uvuga ngo ifeminine ni uvuga ngo ibi bintu biza ari bibiri kandi biragendana ni ukuvuga ngo feminism yaje iri kurwana n'iki cyanditswe tugiye kwigaho mbere na mbere ndagira ngo mbereke iki kintu mu buryo bukomeye ni ukuvuga ngo yaje yerekana ko kuba umugore yaragendaga akaba ari umugore ushobora kuba yaterura ikintu yabuze ikintu yakora ikintu mwagiye mubyiga iki kintu nyine cyaratatswe kigaragara nk'aho ari ikintu cy'abaturage ni ukuvuga ngo ubu nibwo ubona nyine umukobwa cyangwa se umudamu reka nkoresha abadamu ugasanga umugore udafite ubushobozi bwo guterura litiro 5 bigasaba ko ahamagaza umuntu umuterurira akaba nyine atazishobora ibi bintu ntabwo ari ikintu cyo gutekereza ngo hari ukuntu ngo nta mbaraga agira ntabwo ari ibyo ngibyo ahubwo ubungubu kuba adashobora guterura litiro 5 nibyo bita ubusirimu ni ukuvuga ngo ni umugore w'umusirimu wisobanukiwe nyine udafite utanabishobora nyine wa wundi yitwa ngo ese we biraremereye nyine agahita yifashisha nk'undi muntu wo kumwaba ngo n'ikinterurire ibyo uwo nguwo isi ni udefinisa nk'umusirimu ibi rero bihuzwa nyine n'iki gitekerezo niba ngo iyi feminism yaje ishaka kugaragaza neza ko nyine kuba umugore yaba afite imbaraga zo gukora imirimo ye wari umugore utari umusirimu noneho yaba adashoboye kubikora ahubwo akaba yabikoresha abakozi akaba ari we musirimu ikintu ubanze mucyumve neza ariko kirataka iki kirataka nyine igisobanuro cyangwa se dizayini y'imana y'umuryango cyangwa se dizayini cyangwa se uko imana yo ibona umugore ukwiriye uwo ari we rero iyo turi kuvuga ngo cyangwa se turi gusoma ngo akenyera n'imbaraga mwibuke ntimuze gutakaza igisobanuro ni uko tuvuze ngo umugore w'imico myiza ni ukuvuga ngo umugore w'imico myiza ibimugize harimo ko akenyera n'imbaraga harimo ko akomeza amaboko ye harimo ko atarya ibyo kurya byose nawe uwo ni we mugore bibiliya tuvuga ngo ni biblical woman uyu rero ukora atikoresheje ni we turi kuvuga ngo ni umugore bibiliya ivuga noneho undi w'umunebwe udafite ubushobozi bwo gukora no gukenyera n'imbaraga uyu ni umugore uri ani biblical bibiliya itavuga ubwo nyine turi kubyiga ndashaka ko ntabwo ndi buze gutinda cyane ariko ndagira ngo kuri buri ngingo ujye tutekereza nawe wiyetse maningo urebe aho uherereye niba turi kuvuga ko cyangwa se biri iri kugaragaza ko uyu muntu akenyera n'imbaraga ntabwo nshobora kujya muri history cyane ariko iyo uri kureba nyine muri west cyangwa muri east sorry muri context y'ibi bintu harimo nyine ukuntu abagore bajishaga nabo bagajisha ibyo babaga bakenyeye nyine akazi kagakomeza iyo niyo gukenyerana n'ubundi nyine no muri greek rero byibona ni nko gukenyera umukandara nyine agakomeza
agakora. Iyo uvuze ngo umuntu ngo yakenyeye yakenyanye imbaraga, numva ngo ni umuntu uri serious, ni umuntu uri focused, ni umuntu ufite determination cyangwa se ni umuntu wiyeguriye gukora icyo kintu akaba ari kugikora atereje ku ruhande. Bivuze ngo umurimo umugore wera akwiye kuba ari gukora, akwiye kuba ari kukora atikoresheje, awushyizeho umutima, yawufokasinze. Iri jambo turi kuvuga ngo akenyerana imbaraga ntabwo ari strength zo kuvuga ngo ni imbaraga gusa zisanzwe z'umubiri, harimo physical ndetse na mental. Ni ukuvuga ngo ibitekerezo bye bigomba kuba bihari, ariko kandi afite n'imbaraga zo gukora ibyo bintu. Ibi ngibi ndaza kubitsindagiraho neza cyane. Ibi bintu ntabwo ari ukuvuga ngo akenyera n'imbaraga nko kuvuga ngo arabyifuza, oya, ntabwo ari desire, ahubwo biri beyond desire. Niba ngo yifuza, ntabwo ari ngo ndifuza ngo kumva nanjye naba umugore ngukorana imbaraga, oya, ahubwo ni umugore udi wifuza gukora icyo kintu ariko afite n'imbaraga zo kugishyira mu bikorwa. Kuko byifuza ni byiza, ariko kutabishyira mu bikorwa nabwo ntibikugira umugore ukwiriye. Yego, nyine ushobora kuvuga ngo ni kondemnya, ariko turaza kubibonamo hano. Ntabwo ibi bintu biri kubwirwa umuntu ngo Imana ari kuvuga ngo hari abagore bakomeye bakwiye gukenyera n'imbaraga, ariko hari n'abandi bataremye gutyo. Muri kubona ko ibyo ntabirimo, ahubwo umugore w'imico myiza wese cyangwa se umugore ukijijwe wese biri kuvuga ngo akenyera n'imbaraga. Ubwo nituza kuba turi kuvuga ibi bintu, hari abari gutekereza bati izo ni standard. Yego, ni standard, ariko zivuga iki? Zivuga nde? Zivuga umugore Bibiliya ishima. Ntabwo twese tuba tugomba kuba kuri iyi standard. Uramutse atari yo uri gutekereza muri wowe, uri gutekereza umugore utandukanye n'iyo Bibiliya ivuga. So rero iki cyanditswe turi gusoma nonaha, ndagira ngo muze kumva ko kitari kukubwira uko byakagombye kuba bimeze kugira ngo bigwe desire mu mutima, ahubwo ndi kugira ngo tuze kuza kubona ko ni ukukubwira uko bimeze kugira ngo biguhe application yo kugira icyo bikora. Rero ndashaka ko tuza kuza kureba ku kintu cya mbere kiri muri iki cyanditswe bise strength cyangwa se imbaraga. Nari maze kubikomozaho, ariko ndagira ngo tubyinjiremo neza. Iyo bari kuvuga ngo akenyera n'imbaraga hano, bari kuvuga imbaraga z'umubiri, mbere na mbere physical, imbaraga z'umubiri. Aha ngaha iyo usomye muri iki gice cyonyine, ubonera ijambo rigaruka inshuro zigira mu munani, ariko zibifaringa ku maboko y'uyu mugore. Ntabwo ndi kuvuga iki kintu umaze kucyumva neza, ntabwo ari kuvuga ngo ni imbaraga nyine ngo zo kubasha ngo kuba baba ufite umuntu ngo ubwira ngo ntirurira, oya, ni imbaraga z'amaboko ye. Kuri 13 mwarahabonye baravuga ngo anezezwa no gukoresha amaboko ye, bakoresha ijambo amaboko. 16 bavuga ko yitegereza umurima akawugura, akawutezamo urutoki kubwo inyungu nayo ivuye mu maboko ye. Bino turi kuvuga amaboko. 17 bakavuga amaboko. 19 bakavuga ko afatisha ukuboko kwe urubambo ruriho ipamba. 20 bakavuga ko atiza indushyi amaboko. 22 bakavuga ko yibohera ibirago by'ibisuna, numva ngo ni amaboko ye n'ubundi abiboha. 25 bakavuga ko imbaraga n'icyubahiro n'imyaka ari byo myambaro ye, niba ngo afite imbaraga, muri kumva strength. 27 bakavuga ko atari ibyo kurya by'ubute, strength n'ubundi. Niba ngo ibi bintu ni mu byitegereza birimo inshuro zigera mu 8, ariko bagaruka kuri iki kintu kivuga imbaraga z'uyu mugore we ubwe, ku buryo nituriya turi kwiga iki kintu mwumva neza ko nta room cyangwa se plus cyangwa se icyumba cyo gutekereza ko umugore wera yaba ari n'umunebwe at the same time. Ibyo ngibyo mubitekereze ko atari inyigisho ya Bibiliya. Ni ukuvuga ngo
umugore wera wese ukijijwe wikonforminga ku byanditswe byera agomba kuba azi neza adashidikanya ko imbaraga gukoresha amaboko ari karite cyangwa se ari gikwiriye umugore wakijijwe. Reka mbabwire turi hano muri kuri no part 1 nimuza kuvizita wenda ababa by'umucyaro cyangwa se ababayo cyangwa bavukayo mukaba mushobora kwitegereza mushobora kugenda mubona abagore baho uburyo babaho mu mirimo bakora ya buri munsi. Aba nyine ushobora guhita utekereza ngo nuko ari abaturage ariko ndagira ngo manze niba ujya gutekereza ubanze wumve ko icyo ubundi niyo design yari ihari imbere na mbere yuko twakira iki cyitwa feminisme mu ishusho y'ubusirimu ndetse no guhunga ikandamizwa. Nuko umukobwa yatozwaga gukora imirimo yo mu rugo kuboha no kugira ibindi byose akora akiri muto kandi akaba anezezwa no kubikora nyandi magambo nyine akaba afite imbaraga kubera ko icyo kintu yatojwe kugikora. Ndaje mbivuga hepfo gato kuri practice ni ukuvuga ngo guvuga ngo akenyera n'imbaraga nuko azifite izi mbaraga rero umugore wera wakijijwe agomba kuba afite ni igice kimugira umugore ukwiriye nk'uko Bibiliya imuvuga. Aha rero izi ni imbaraga ziri fiziki ariko hakazamo n'imbaraga ziri mantali cyangwa se imbaraga z'ibitekerezo zigendana no kuba ari umuntu watekereje ikintu ari buze kuza gushoramo izi mbaraga ze bikagenda no kuba apokasinze cyangwa se yitaye kuri icyo kintu ari gukora ndetse agatekereza ibintu bizima byo gushoramo imbaraga. Rero bavandimwe nagira ngo mbabwize ukuri ko ari akaga gakomeye ngira ngo n'umupagani atakwishimira ubwo mugabo kuba yaba abana n'umugabo n'umugore w'umunebwe. Ubwo nituvuga umunebwe nyine mwumve ko ari ikinyuranyo cy'ufite imbaraga. Hano mu kindi kinyarwanda bavuze ngo ntabwo ari amaboko nk'umunebwe. Ngo umunebwe ni ikinyuranyo cy'ubwo turi kuvuga. Rero iki kintu cy'imbaraga ndagira ngo muze kuza kucyumva niba mwitegereje ibyanditse byose twagiye tukibonamo nk'ikintu cyangwa se nka kondisiyo iri necessaire cyangwa se nk'ikiranga umugore koko uhuye n'ijambo ry'Imana rivuga. Iki ni icya mbere ukwiriye kwisuzumiramo. Icya kabiri nshaka kuvugamo hano twabona muri noviyose tukomeje kwitegerezamo ni ikintu cya practice cyangwa se bajyaga ngo practice makes perfect and stronger cyangwa se gukora bituma umuntu akomera ndetse akarushaho kunoza ibyo akora. Ni ukuvuga ngo muri iki cyanditswe turabonamo ikindi kintu cyitwa kumenyereza cyangwa se kwimenyereza gukora. Aha rero naho hari n'ibintu by'ingenzi byo kwitaho. Ubundi mukuri nta muntu uvuka ari umunebwe ngo ave mu nda nyine avuka ari umunebwe uko, ahubwo uburyo yakuze n'uburyo yatojwe gukora rwose bidetermina uwo muntu uburyo araza kuza kuba ameze. Ni ukuvuga ngo niba umuntu yarakuze wendi wabo bakajya bamubwira ati ku myaka itanu weva bakamubwira ati fata akabido ka litiro eshanu ujye kuzana amazi akagenda akayaterura akayazana ntashobora kugira imyaka 20 ku kabido atagaterura. Ariko niba yarakuze atagaterura nyine ntacyo akora kuri ibyo bintu n'amaboko ye ntashobora kugira imbaraga zo kubikora. Ni ukuvuga ngo ikintu cyitwa practice kirimo hano ni uko uyu mugore ubirebye akenyerana imbaraga kandi ngo agakomeza gukomeza. Ni nko kuvuga ngo
ntabgarira amaboko nyine akorana akorana imbaraga nyine ntaga ari ikintu ikintu ngo agakomeza amaboko ye harimo responsibility yo kuba avuga ngo kino kintu ngiye kugikora by responsibility cyangwa se kumva yemeje gukora icyo kintu niho hazamo practice yacyo nubwo niba avuga ngo ngiye wenda guteka icya mbere arabikora uyu munsi neje akomeza abikore uko akomeza kubikora niko bikomeza kuba byiza ndetse nayo ikarushaho kumworohera kubikora nubwo niba uri umugore aka kanya najya nkubwire ngo wenda nabyo bigenda biba birimo ariko mu kumenya neza ko iki cyanditswe kiri kukubwira ngo niba hari n'ikintu wibonamo ukabona uri umunebwe niba ukabona ntugikora umuti ni uwo kwimenyereza kugikora kugira ngo ubashe kugikora niba ndatanga nk'uruhe rugero niba utazi guhinga n'urugero udashoboye gutera imboga udashoboye gufata isuka uyifata ukazana amabavu umunsi umwe imenyereze kuyifata kuko uzakomera intoki amabavu ntabwo azongera kuza uyifashe rimwe well icyo niba mvuga ni iki ngiki nimba nshaka kwerekanamo hano ko practice cyangwa se aya maboko kutayarera harimo kuyakoresha kugira ngo agire imbaraga aka kanya niba ubizi neza kandi warakijijwe ukaba uzi neza ko amaboko yawe adashoboye guterura ikintu urimenyereza kugiterura kugira ngo ubashe kugira imbaraga ariko ahangaha harimo n'ikindi kintu cy'ingenzi nshaka ko mukomeza kureba umugore wera ntago bibiliya ivuga ntago ari umugore ugomba kuba ari wika niba uri na wika ugomba kuba wimenyereza kuba sitoronge ahangaha harimo n'ikintu cyo kumenteninga fiziko sitirenti ni ukuvuga ngo murabizi ko turi mu gihe reka nkivuge neza iki kintu mu cyumba mujya mubona nko ku munsi umwami kenshi no nkunda kubibona ubona abantu bari kujya muri siporo niba bari kujya muri siporo baba bagira ngo bagire fiziko sitirenti cyangwa se bagire imbaraga ariko noneho muri kwa kugira imbaraga kwabo ni uko baba badafite ibindi bintu bakora kugira ngo babashe kuba bagira imbaraga kuko umubiri urazikeneye niyo mpamvu mubona amajimu niyo mpamvu mubona abantu biruka mu makorosi bivuga ngo ntabwo umuntu umaze icyumweru akora ikiyede cyangwa se akoresha amaboko kandi agakora ibirometero bitatu ajya kuri ako kazi ushobora kumubwira ngo ujya kwirukanka nyine n'ubundi izo mbaraga arazifite rero nibyo mugenda munabona no ku bagore b'abapagani bajya mu majimu ariko bagamije kugira ngo babone imbaraga bagire fiziko siterensi ariko kugira ngo wenda aba yumva ateye neza se aba yumva ari gukurura abagabo aba yumva ari buze kwambara utuntu tukamurambira akamera neza nyine ibyo akabikora ariko impamvu iri kumutera kubikora atari impamvu yo kugira ngo asavinge umuryango asavinge n'itorero ry'imana ahubwo akaba ari kugira ngo abe ameze neza mu mpamvu imwe gusa yo kugira ngo akomeze abe nyine ikigusha ku bagabo ni ukuvuga ngo icyo turi kuvuga ahangaha ni uko uyu mugore agomba kuba strong cyangwa se kugira imbaraga z'umubiri atari ukugira ngo adafite motivasiyo ipfuye nk'iyi ahubwo afite motivasiyo kugira ngo abone imbaraga zo gusavinga urugo rwe ndetse no gusavinga itorero ry'imana ahangaha hazamo n'uburyo bwo gukontorora ibyo kurya muri iyi purakitisi nyine niba urya kuri cya kigero cy'uko ushobora kugira ngo mujya mubibona hari abagore baba ari banini to the point aho basigaye akenera na sapoti yo kugira ngo ahaguruke bavandimwe ndagira ngo bino bintu byose mujye mubitekereza uko biri uriya ntaba agifite physical strength ntaba agifite imbaraga zo kuba yagira icyo akora mu rugo niba ngo no kutikontorora mu mubiri uri kugira
kuzagera ku kigero cy'uko n'intera yagwagurutsamo ntabwo uri kumaintaininga physical strength. Ngo bavandimwe ndabankuraja bagore bera kugira ngo umutekereze iki kintu neza uko kiri, ko ugomba kuba wumva kuri responsible yo gukoresha amaboko ndetse no kugira practice zituma ukomeza kuguma n'imbaraga mu maboko yawe, mu maguru yawe. Nyine atari ukuvuga ngo nagenze metero ijana uhise wicara utumije taxi voiture. Mu by'ukuri ko twa hejuru bavuga ngo ameze nk'inkuge z'abagenza ngo azana ibyo kurya bikuye kure, urumva wajya kure. Ko bavuga kubyuka kare utaracya kandi ukaza no kugenda ugatanga imirimo ukagira gute, ibyo ntumva ukibishoboye. So rero ndagira ngo mbabwire ko si ubusirimu kuba ugenda metero icumi cyangwa ijana ugahita wicara ugatega moto bakavuga ngo munzanire moto inkuraha, ahubwo ni ubupagani. Umugore wera agomba kumenya neza ko ari recommended cyangwa se Imana imusaba no kugira practice zituma akomeza kuba ukomeye cyangwa se umaintaininga physical strength. Ikindi kintu nshaka kumureramo hano ni uko Bibiliya iri kuvuga ko ubunebwe ari ikiranga umugore ugoma cyangwa umupagani utazi Bibiliya. Nyine hano muri no translation bavuze ngo ntabwo arera amaboko ye nk'umunebwe. Ni ukuvuga ngo umunebwe urera amaboko ni karakteristike cyangwa se ni ikiranga umugore ugoma cyangwa se umugore utari Bibiliya ivuga. Ni ukuvuga ngo tutaza kwibeshya kuri iki kintu akomeje nyitsindagira. Nyine niba uzi neza ko udafite imbaraga, ukaba uzi neza ko ufite ubunebwe muri wowe, ntukabeshyire ukuri ngo ubyirakane, ahubwo ujye umenya ko ari ikiranga umugore utazi Bibiliya. Bagore bera ndabatera umwete wo kugira ngo muhunge iki cyago cy'ubunebwe kigenda kizanwa n'imitekerereze ituruka kuri Satani yihisha mu cyo bita muri feminism. Murabizi ntabwo feminism birangira muri bya bintu byo kuvuga ngo mvuga gutya ngo mbize gutya, oya. Ahubwo igira n'aha ngaha uwo wageze ku kigero cyo kuba umunebwe nta kintu ushoboye gukora, iyo ni feminism sizamuhagera. Ariko ni icyo nyine nayo, iyo ni imwe muri fruit zayo, ni imwe mu mbuto izana. Ni uko habaho abagore badashoboye guterura n'icupa ry'amazi, ahubwo ngo bakabashaka abagabo ngo bari abo bitabo ngo gento, ku buryo umugabo araza kuza kugenda amutwaza iryo cupa ry'amazi akamutwaza n'isakoshi uko atayishobora, ndetse umugabo akaza no guheka umwana kunda kuko nabyo atabishoboye. Rero nagira ngo mbabwire ngo niba uri umugore ukumva utaheka umwana ngo ntafite imbaraga zo guheka umwana, ntufite imbaraga zo guterura isakoshi ugendana, ngo ahubwo ukeneye umugabo uri gento ngo uraza kuza gushyira umugabo umwana akunda agatwara n'isakoshi mu ntoki kagutwaza n'icupa rya litiro n'igice mwaguze kuko utabitwara metero eshanu, umenye ko uri mu bagoma, uri mu bagoma rwose. Imbaraga hejuru tumaze kubona ikitwa practice. Niba ari nuko wisanze feminism yari yarakwinjiye cyane kuko watekerezaga ati wenda nanjye nzajya ari hejuru kuri pano ngereka akaguruka, kandi ikintu kizandemera n'ikaramu gusa nzajya naha nimugoroba bahite nsanga banshyirije amazi nanjye nkarabe mpite ndyaha. Umenye neza ko niba nyine ibyo bitekerezo ari byo wari ufite, umenye neza ko ni umugera wakwinjiye wa feminism. Ariko niba warakijijwe ugomba kugaruka ku kuri k'ubutumwa bwiza n'ukuri k'umugore yivuga, kamenya ko ubunebwe ari karakteristike cyangwa se ari ikiranga umugore w'umupagani. So ubwo ni mvuga ubunebwe nyine mu byumve muri aspect zose, nyine ibyo ukora byose aho uri hose. Ntabwo umugore ukijijwe agomba kugira iyi trait cyangwa se kurangwa n'ikintu cyitwa ubunebwe. Si umugore gusa, Bibiliya iravuga ngo umurimo werekeje w'amaboko ukorana umwete. Ibyo bibwira abagore ikabibwira n'abagabo. Nyine ndagira ngo mbereke ko ntabwo ari ikintu cyo kuvuga ngo well ndabikora bino mbishyiraho umwete bisimbishyiraho umwete.
Nimango ibintu byose umugore ajya gukora kuva mu gitondo kugeza nimugoroba agomba kumeka ngashobora ko ari kubikorana umwete ntabunebwe afite. Yaba muri staff izahereza abana be, izahereza umugabo we, izahereza mu rugo rwe, ibyo akorera hanze rugo rwe. Ibyo byose agomba kumenya neza ko iyo hajemo iki kintu cy'ubunebwe aba yamaze gutanga kujya kuba nk'abapagani uko babigenza. Ikindi wenda cya kane navugaho hano ni uko umugore wera abadakenera kumurika cyangwa ngo nkorere ishimwe ahubwo fulfills responsibility mu murimo akora. Ni ukuvuga ngo ibintu akora ntabwo aba akeneye kubimurika, icyo ni icya mbere. Icya kabiri ntabwo aba ari gukorera ngo shimwe n'abantu, ahubwo aba yumva ibyo bintu ari gukora ari inshingano ze kubikora. Ubwo ndagira ngo iki nacyo tubanze tucyumve neza. Hano bavuze ngo akora ngo atikoresheje akomeza amaboko ye. Ntabwo gukora muri ubu buryo aho uzasanga ikintu cyose wakoze mu rugo ushaka ko umugabo aza kukivugaho akagutaka ukaba intwari, noneho ukajya umera nk'aho igihe atagushimagije ubwo umeze nk'aho wakoreye ubusa, cyangwa se ukaba umeze nk'umuntu uri kujya uvuga ngo ntako ntagize, nyine ukumva uvuga uti ntako ntagize ngeze zisasaba ndi gukora ari kampani y'ibwami. Ibyo ntabwo ariko bimeze aha ngaha. Gukora utikoresheje ni uko mbere na mbere mubanza kubona ko hano harimo gufiringa responsibility ya kumva ko iyo kintu ari inshingano zawe mbere na mbere, kandi ugomba kugikora utikoresheje. Iyo ndi gutekereza bino bintu kenshi njya nkunda kubivuga hari igihe nita nirefera nyine abantu wenda mutavukiye mu cyaro hari ukuntu ushobora kutabyumva neza, ariko njya ndeba ukuntu nk'abagore bo mu cyaro nyine kenshi baracyanabikora. Nyine uba usanga koko abyuka akabyuka kare, niba ari ubyuka kare ari umukene cyangwa se ubushobozi bwose yaba afite ko n'undi aba arya bakora, uba usanga abyutse ayo masaha ya kare ugasanga umugore yahinze yahinganye n'umugabo ari gutera intabire ari kujya kuguteka ari kugira gute. Ibyo nyine nibyo bagenda, nibyo feminism yo yavugaga ko ari ukubakandamiza. Ariko ujye ukamuganiza ukavuga ngo uri gukandamizwa, ashobora kuvuga ntabwo ndi gukandamizwa kuko arafinga responsibility muri ibyo bintu akora, nyine akumva ko akwiye kubikora. Ntabwo ndi kuvuga ngo umugore agenda avunika acikemo nyine aba ari umuntu utagira imbaraga, ahubwo ndi gushaka kubereka ko rero natari ukuvuga ngo nakoze aka kantu noneho ngo nimuze mwese mukarebe akamurike, ahubwo araza kuba yumva ko icyo kintu yagikoze ndetse akora n'ikindi ndetse akora n'ikindi ari kumva ari inshingano ze, ku buryo rwose pozisiyo y'umutima we iba itari ukuvuga ngo reka mbikore hataza kugira uvuga ngo ntacyo nakoze, ahubwo abikora yumva ko ari inshingano ze kubikora. Iki kintu mukinote nacyo muri uno murongo wa 17 w'iki gice. Ibi bintu nyine ndagira ngo mbabwize murebe, wenda uramutse ufite nk'umugabo ugenda agakora kanageta kubwira ati nditahiye ti hari akantu nakoze kandi nyine karahagije nimunshimira, nawe wumva ko cyaba ari ikibazo. Ngo nk'uko nyine yaba ari umugabo yaba ari umugore, buri wese muri responsabilite ze aba yumva yakora ndetse agakora byinshi bishoboka atagambiriye kuvuga ngo banshime. Nyine iyi motivasiyo igomba guhora iranga umugore wera uzi neza ko akora urugo rwe, uzi neza ko ari mu rugo kugira ngo arusavinge. Iki kintu bavandimwe ni ingenzi, kudakora ku jisho, kudakora nk'ukoreshwa, kudakora nyine nk'umuntu wumva kuri gutanga report. Ndi kugira ngo ngitsindagire mwumve neza ko ni ikintu cy'ingenzi. Uni examining ubuzima bwawe, urebe nye niba umudamu uburyo usavinga urugo rwawe, niba ari impamvu yo kugira ngo
ubikore koko nk'ibintu umva ari inshingano zawe cyangwa niba ari impamvu yo kuvuga uti bitaza kugaragara ko ntacyo nakoze mujye muri abapagani benshi b'i Kigali ashobora kwirirwa areba nka filime akayireba yabona nk'umugoroba umufashe agahita abyuka yirukanka akagezwa ko aradushye duke ashyira ku ruhande kugira ngo aze kubona ibyo kumurika rero bavandimwe abo ni abapagani nyine ariko umugore wera ntabwo agomba kuba afite icyo kintu cyo kuvuga ngo mbikore mbimurike aho agomba kuba yabikoze yumva nyine rwose ko icyo kintu ari inshingano ze kugikora icyo wenda ni icya kandi twabonamo hano ikindi cya gatanu tugomba kwitaho cyane ni uko iba ari ibyanditswe byera kandi ni kubwira umugore ukijijwe rero ibi bintu ni uko izi mbaraga uyu mugore afite ntabwo ari imbaraga zo kuvuga ngo nubwo turi kuvuga ngo ni strength zisanzwe gusa ariko mugomba kurenga aho ngaho mukumva ko agomba kubikora mu mbaraga z'umwami imbaraga umwami atanga ntabwo gusavinga umugabo wawe gusavinga itorero ry'imana niyo tubikora tubikora mu mbaraga imana itanga nibyo byanditswe bijyanye bivuga ngo nugabura ijambo ry'imana abikore ariko kandi abikore mu mbaraga imana itanga so rero bavandimwe ndashaka kugira ngo n'iki tugitekerezeho neza iyo wenda muri Efeso gatandatu iyo biriya iri kubwira iby'abagaragu b'imbata nyine abantu bafite abantu bakorera uburyo bagomba kwitwara ibahereza inshingano ariko ishaka kubabwira ko bagomba kubikora nk'abatekereza neza ko badakorera abantu reka wenda amasome ku murongo ku gice cya gatandatu umurongo wa karindwi reka wenda mbere gatanu namwe mbata mujye mwumvira abashobuje bo ku mubiri nk'uko mwumvira kirisito mububashye muhinda imishyitsi kandi mutaryarya mu mitima yanyu ntimukabakore nk'abakibahagarariye gusa mumere nk'abanezeza abantu ahubwo mumere nk'imbata za kirisito mukore ibyo imana ishaka mubikuye ku mutima mubakorere mubyishimiye nk'abakorera umwami wacu mutari nk'abakorera abantu kuko muzi yuko umuntu wese iyo akoze ikintu cyiza azakiturwa n'umwami naho yaba imbata cyangwa umudendezo murumva hano bashyizemo abantu bose mbega ngo mwite nyine kuri iki kintu ibi bintu nubwo umugore aba asavinga umugabo ku bagiye baca muri kanseringi hano murabizi iyo usavinga umugabo wawe ntumubone mu mugabo utagaragara cyangwa se kirisito ini himu biragorana ko ibyo bintu ubasha kubona imbaraga zikwiriye zo kubikora ariko iyo umaze kumenya ko utamusavinga gusa jasi uwo polo wawe cyangwa se yohana wawe ahubwo umusavinga nk'usavinga kirisito izi mbaraga urazibona ndetse urushaho kwiyegurira kirisito kugira ngo aguhe imbaraga zo kunoza ibyo bintu rero icyo ndi kuvuga ahangaha ni uko nk'uko zino mbata zabwirwaga gukora imirimo zigomba gukora ndetse biri kuvuga ngo mumenye neza ko umuntu wese yakoze ikintu cyiza cyose aba azakiturwa n'umwana ni uko nyine tugomba kumenya neza ko no mu mikorere y'uyu mudamu izi mbaraga ze akorana ibintu n'ubwira n'umwete nyine agomba imbere na mbere kwishimikiza ku mbaraga imana itanga ariko kandi azi neza ko ari no gusavinga kirisito niba uri gusavinga itorero ry'imana niba uri gusavinga urugo rwawe ugomba kumenya neza ko uri gusavinga kirisito reka mbabwire niba usavinga umugabo wawe neza uba uri gusavinga abera uri gusavinga itorero ry'imana uri gusavinga kirisito nyine ndagira ngo mbabwize ukuri njya nkunda kubona ibyo bintu bigenda bitrendinga bakavuga ngo bakerekana nyine umugore uri gukora bosi bakamwerekana nk'uwe nkaba ari muri successful ariko yagera nko ku mugabo we akabona ibyo bintu wapi ibyo murabizi ko ari ibintu byamaze kugera mu mitima y'abantu benshi ku buryo nyine umuntu ashobora kuba akora akazi ko gufura abagabo mu mutwe ariko akaba adashobora gufura umugabo we mu mutwe uburyo ashobora kuba akora akazi ni urugero ko gucira abagabo inzara akajya acenya abagabo bo mu mujyi wa Kigali inzara hafi ya bose noneho akaba atabikorewe n'uyu mugabo nyendi kujya kandi iyo ujya kumva biramunyuze kuba muri faranga nyendi kugira ngo mbereke nubwo iyi ari mayindiseti iba isanzwe iriho ariko kumenya usavinga
ko niba uri umugore ukaba uri gusavinga umugabo wawe neza uri gusavinga Kristo ibyo bituma ubasha no kugumya kwiyegurira umwami kugira ngo aguhe imbaraga zo kubikora ibi ngibi ntabwo ndi kugira ngo haze kugira umuntu utekereza ngo nabyaye byose ngo twize biri mu mwuka oya ndi kugira ngo muze kumva motivation n'impamvu yo kubikora kuko nibyo dukora byose yaba umugabo cyangwa n'umugore ugomba kuba wiyegura umwami ukamubwira ati mwami nk'imbaraga zo gusoza ibi bintu ndetse no kubikora neza nk'uko bikwiriye so icyo ni mvuga rero ni iki nuko umugore ukijijwe agomba kuba yitegura kugutekereza ngo izi imbaraga ndi gukoresha nkora ibi bintu ubu Kristo koko yankota akabona ko ndi umuntu ukwiriye uri kunoza iyi mirimo nk'uko bikwiriye iki kintu rero ni ingenzi cyane kubera ko gituma ubitekereza muri ubwo buryo akora atikoresheje kubera ko na motivation atari ukwamuntu gukora abantu byasi ibyo gusa ahubwo ari uko amenya neza ko ikintu cyose cyiza yakoze azakiturwa n'umwami rero bavandimwe ibi bintu ndagira ngo mubitekerezeho uko biri kugira ngo bikangure imitima yanyu icya mbere mu kubona Kristo ko ategeka abagore bera bose kuba bagomba kuba ari abanyembaraga mu byo bakora nyine ko atari ikintu cyo kuba rejareja nibituvuga iyo uvuze ngo you are homemaker ubuvuze ngo njyewe ibintu byo mu rugo mbyitaho ntabwo ari ukuvuga ngo ndaba mu rugo ni ukuvuga ngo ibyo mu rugo mbyitaho biratangaje nyine kuba waba uri homemaker uko ubyiyita ariko umuntu akaba ashobora kugira mu rugo rwawe agasanga ntukoropa ntukubura nyine umuntu akibaza ni iki uri guhomekinga mu kuri kuko biramutse atari ibyo byaba ari ugufata ikintu gusa mu mutwe ariko udafite practice yacyo iyo turi kuvuga rero ngo umugore arakenyera n'imbaraga ni uko mu rugo habamo imirimo kandi ikenera imbaraga rero bavandimwe badamu mwakijijwe mwikiza bikigiye biyobagiza duhunge iyi imitekerereze itwereka ko umuntu ufite inzara ndende udashoboye gutonora igitoki udashoboye guterura akabido ka litiro eshanu udashoboye kuba yagira ikintu yikora n'amaboko ye ko ari we musirimu ibyo bavandimwe imyumvire tuyihunge imyumvire ni iy'abapagani imyumvire ni iya sekibi twumve neza ko ibyanditswe byera biri kwaringa umugore wera wese kuba afite imbaraga mu maboko ye kuba afite imbaraga z'ibitekerezo kuba ari umuntu uhora iteka yiteguye gukoresha imbaraga asavinga urugo rwe asavinga abana be asavinga umugabo we kandi akabikora adakeneye ngo shimwe nubwo n'ubundi bamushima ariko ntabwo agomba kuba arangamiye ngo shimwe kandi mukaza kumenya neza ko ibi bintu bitizana ari agomba kuba practice yacyo kugira ngo izo mbaraga zize mu maboko yawe ugomba kugira practice yacyo kugira ngo ubashe kubyuka kare ugomba kugira practice yacyo ntabwo ari ibintu byikora ntabwo ari ibintu byiforoma ngo byizane bihite bikwiteramo so rero bavandimwe mureke nsoreze aha ngaha ishima umwami rwose abahaye kumva ibi ngibi mukabibamo Kristo akomeza gukuzwa no guhabwa icyubahiro mu ngo zanyu reka nsenge mwami ushimwe ko uduhaye kwiga ibyanditswe byera ushimwe ko abadamu ari wowe wabakijije reka mwami kuko ko warabakijije bakaba barakumenye baha ubushobozi bwo kumvira ukuri mwami ndabasabiye kugira ngo aya magambo yatere mu mitima yabo aba impamvu yo gukorera abagabo babo aba impamvu yo gukorera abana babo batikoresheje aba impamvu nyagasani ituma babasha gukomeza gutsinda umwanzi nyagasani babikesha gukomeza kumvira ukuri mwami ndabasabiye rero mwami kugira ngo bagire imbabazi yari abashatse bari mu ngo ndetse n'abitegura gushaka bose mwami kugira ngo bagire ubuntu bwawe bwinshi bumve nyagasani kuko ari ukuri kandi bakwiriye kukumvira nk'uko bumvira ibindi byanditswe byose mu
ushimwe mwami ko wagira imbabazi zawe izina rya Yesu amen.